Muraho neza, Mbahaye ikaze nanone kuri LoveBcreatios. Uyu munsi ngiye kubereka umutako mwiza. Nimba ufite igikuta cyambaye ubusa, uyu mutako wahabera. Ikindi ndashimira cyane abantu mukomeje kunyohereza amakomenti mwishimira ibintu ndi gukora, ndabashimiye cyane. Saba namwe mutarakora subscribe nimubyibagirwe muyikore, mukande like, musige comment. Reka mbereke ibikoresho turi bwifashishe uyu munsi. Turakoresha ni ikarito nakase, turayikoresha hamwe n'aka ngaka. Donc turakoresha ikarito, turakoresha izi mpapuro z'umweru. Nawe ushobora gukoresha izandi mabara ushaka, ariko njyewe uyu munsi ndakoresha izi. Turakoresha na papier aluminium, imwe dukunda gupfunyikamo ibyo kurya dushyira muri firigo. Turakoresha n'iyi colle, turakoresha n'utu tuntu ni papier aluminium nakase cyane nyihinduramo utuntu twifu. Turakoresha n'iyi colle, niyo nasutsemo hano mvanga n'utuzi dukeya. Ubundi iyi colle ni y'ibiti, ariko ikora no ku bindi no ku mpapuro, ariko ukavangamo utuzi dukeya. Niyo ndi bukoreshe kuko niyo mfite. Hanyuma turakoresha n'izi glue zacu, turakoresha n'aya uturoso dusiga irangi, turakoresha n'uru rupapuro rw'umukara, hanyuma dukoreshe na glue gun ni ngiye. Turakoresha n'irati irahari turayikoresha. Nibyo bikoresho turi bukoresha. Rero tugiye guhera kuri iyi karito na ikase, muri kubibona. Ikarito iyo ariyo yose ntago nigeze mvuga ngo ni igipimo runaka, gusa ubishatse kumenya iyi ngana na 31 z'uburebure, na hano ni 25 z'ubugari. Hanyuma rero utu n'utundi dukarito nakase ngiye gukoresha. Icya mbere ndabanza nkashyiraho glue. Hanyuma iyo umaze gushyiraho hano urongera ukongeraho gakeya kugira ngo bifate. Rero tukakora no ku rundi ruhande. Iyo umaze gushyiraho hot glue ushyira imbere n'inyuma kugira ngo uze gufatisha neza bifate, hanyuma ugakanda ukegeranya ukamara iminota mikeya biba bifashe. Hanyuma utu tubiri tumaze gufata turajya no kuri utu twanga. Hanyuma hari abantu mwari mwambajije ese ni gute bashyiramo glue muri iyi gun glue. Uyishyiriramo hano, haba hari akenge ukayishyiramo gutya, ni gutya nta kundi. Hanyuma uko ugenda ukanda igenda yimanura, ntabwo bigoye. Yego, noneho murabibona ko hari igihe ushobora gukata akantu karekare, uragakata neza kugira ngo bibashe kwinjira. Hanyuma ukakinjiza neza. Kuzengurutsaho glue inyuma ni ukugira ngo bize gukomera, bitaza kufunguka. Urakafashe. Hanyuma tukajya no ku rundi ruhande, naho ndapima. Iyo usanze ari karekare katajyamo uragakata.
murabibona ukuntu kabaye. No kuvuga ngo iyo umaze kubikora gutya byose birangiye, ubonye agakarito kawe haba hajemo gukata hano ku ruhande. Ushobora gukatisha imakasi nk'uko ndi kubigenza, ushobora no gukatisha akembe ubaye ariko ufite. Ibi biradufasha kugira ngo nituza gufunika ikarito yacu bize kuba biringaniye, ntihagire ikiza kugera. Nyuma murabibona ko havuyemo akantu. Aka muri kwibaza se ubu ari agakindi gukora. Aka kantu ni taburo ndi gukora, ubu akurikiyeho umwanya wo gushyiraho urupapuro rwacu. Rero rwa rundi rw'umukara tugiye kukambika, ni nko kugafubika kugira ngo dusigarane gasigare gasa n'umukara gusa. Ndabanza ngapima nkareba aho ndi buze gushyirira guru, hanyuma ndizera muri kubibona, gashyiraho guru, ugahita ufata igipapuro ugahina. Igipapuro hari impapuro z'amabara yose. Njyewe ndakoresha umukara, ariko wowe ushobora gukoresha irindi bara. Nyuma wamara gufatisha ugakata. Ndizera muri kubibona, ukareba hari igihe haba hatafashe neza ukongeramo akandi gakeya. Nyuma ugafatisha. Hanyuma iyo tugeze hano rero naho turapima. Wamara gupima rero kugira ngo uhine neza, ni ukubanza wakata iki gice kiba kirenga, kuko nibyo bigufasha kugira ngo igipimo kize kugenda neza. Hanyuma iyo ari karekare nabwo urakagabanya. Twe twapimye dusanga ko kari bumere gutya. Urongera nanone ugafata ya guru, muze kumbwira uko muri kubibona muri commentaire, kandi ndabasaba n'ukuri gukora subscribe ku bantu mutarayikora, hanyuma n'abayikoze mugerageze no mutako muze kumbwira muri commentaire uko mwabonye bimeze. Hanyuma hano nk'uko nabiberetse, iyo ari karekare urabanza ukakagabanya kugira ngo bize gusa neza n'ukomeye. Mukongeraho n'akandi kaguru gakeya. Murabibona ukuntu kabaye, murabibona. Noneho igikurikiye rero ni nka finissage, ni ukukata ibyarenze kuri hamwe wafunitse. Impamvu tubikata nuko nkuko nababwiye, uyu mutako ngiye kubereka ukorwa, umanikwa ku gikuta
icyo ari cyo cyose, ariko nanone ubiretse bidafunze neza ntabwo biba bisa neza. Niyo mpamvu usubira inyuma ukagenda ufunga neza ahantu ubona hadafunze neza. Noneho nawe ubona urupapuro rwarenze ikarito ukarukata nk'uko ndi kubigenza, uri kubibona. Njye nkunda gukoresha umukara, ariko hari n'izindi z'umweru, hari iz'umuhondo, hari iz'icyatsi. Amabara yose wakoramo uyu mutako kandi ukaba mwiza, ukawukora uburyo bwawe ku buryo uba wihariye, nyine ari umutako wihariye umuntu wese atapfa gusanga ahantu hose, usibye iwawe wowe wawukoze nyine ukawumanika. Mugerageze kuko ni mwiza cyane. Muri kubibona ndi kugenda nkora finissage, ndi kugenda nongeramo akaguru ahantu katagiye gafata, cyangwa se naho nibagiwe, kuko akenshi hari igihe mu nguni uhibagirwa. Hose ugenda wongeramo kugira urupapuro ruze kuba rufite security. Impande zose turarangije, kuvuga ngo hari hasigaye gukata aka karenga hano. Voilà, mwabibonye ni uku nguku kameze. Imbere ni hano, iyo ugiye kumanika nyine ugira gutya. Ubwo ndaje mbereke ibindi tugiye gukurikizaho. Hanyuma akamwe kabonye turangije, ngiye kubereka noneho akandi kantu tugiye guca muri uru rupapuro. Ndabanza nkakora agashushanyo. Ngewe ndashaka gukora ikibabi kimeze gutya, muri kukibona. Impamvu mpisemo gutya nko gukoresha ikarito nuko ikibabi biri amaforume yo kugira ngo nze guca kuri uru rupapuro rwanjye. Hanyuma ukuntu ubikata, ukoresha imakasi ukagenda ukatira hamwe waciye n'ikaramu. Hanyuma rero ka kantu waciye niko kagufasha gukora igishushanyo ku rupapuro. Ni utuntu dutandatu, niyo mpamvu ari two ndi bukate muri iki gipapuro cyanjye. Ubwo rero ka gaforume nakoze, ubu niko ngiye gucamo utu tuntu. Ubu ushobora gukora nawe forume ushaka, ariko ngewe umutako ngiye gukoresha, ndakoresha nk'ikibabi. Urabona uko ikibabi kiba giteye, ndakoresha utuntu tumeze gutya. Ushobora gukoresha inyenyeri, ushobora guca uruziga, ushobora guca forume yose, triangle. Murabibona, utu ni two ndi bukoreshe. Izi mpapuro nyine zanjye zo ndashaka kuzikoresha, ndakatamo uduce natwo ariko duhagaze. Ubu ushobora kuduca ukundi, ngewe ariko ndashaka bibe bihagaze, kuko umutako ngiye gukora niko ushaka ko tuba tumeze. Ndakomeza kubibutsa mbasaba gukora subscribe, kumbwira muri commentaire uko muri kubibona, kumpa ibitekerezo ndetse n'inama. Nkomeza gushimira abakomeje kunshyigikira, ni ukuri murakoze cyane. Okay, good. Noneho tugiye no gukata aluminium yacu, nayo no kuyikatamo utuntu dutoya.
nabwo ukata gutya bitewe n'umutako ugiye gukora, cyangwa nta forume ntayo, ukata uko ubonye. Icy'ingenzi ni uko iyo ugiye kubikoresha umenya ukuntu udushyiraho neza. Turakoresha utu ngutu turahagije. Hanyuma nze gukoresha n'utu duseye. Yego. Hanyuma rero imitako ndi bumanike uyu munsi ni imitako 6. Murabibona akenshi nkunze kubereka ko nkoresha igishushanyo. Igishushanyo kiramfasha kugira ngo menye ngutu 1, 2, utu twose n'utwo nambitse, 3, 4, 5, hari n'utundi 2 hariya, nitwo ngiye gushyiraho za mpapuro zanjye, ariko ndifashisha iki gishushanyo. Aka kanya rero ngiye kubereka ukuntu aka ngaka turi bugakore. Turahera, hari umutako uba mwiza bitewe n'ukuntu ikarito ingana. Uyu mutako rero ngiye gukora, ubwo nabyita nka design ngiye gukora, niyo yayindi ndi bwifashishemo twa duce nakaze two kuri papier aluminium. Utu ngutu nitwo turaza kuri uyu mutako. Misemo akari kanini kurusha kandi kugira ngo uze kugaragara neza. Reka dutangire. Nukuvuga ndabanza ngapima ngendeye ku gishushanyo cyanjye. Ndabanza ngapima ngendeye ku gishushanyo, nibyo ngiye gukora. Kugira ngo nze gusiga kore nzi neza ahantu buri kantu kari bujye. Kambere karafata hano, hanyuma hano harafata kandi. Uku ni ugupima gusa, ntabwo ndatangira gushyiraho kore. Igituma mpima ni ukugira ntaza kwibeshya nkabipanga uko ntashatse kubipanga. Ariko kandi ukundi kubipanga ntabwo ari itegeko, wowe ushobora kubipanga ukundi. Aka karajya aha. Muri kubibona ko ndi kugenda mbipanga, nawe ushobora kuza kubipanga ukundi, ariko ngewe uko bihagaze niko ndi bunabitere. Muri kubibona forume biri kugenda biduha, hanyuma ngashyiraho akanyuma ariko kari buze gufatiramo hano. Hano ndi kugenda ashyiraho kore, muri kubibona ukuntu biri kugenda bimera. Ni ukuvuga ngo ndabanza ngapima, nkaza gushyiraho agapapuro nyuma. Nyuma kandi ndagashyira hano. Hanyuma urupapuro rurenze ugenda urukata ukurikije uko ikarito iteye.
kubibona. Nkuko nabibabwiye uku nuko njyewe nshaka ko bimera, wowe wabishyiraho ukundi, ariko icy'ingenzi nuko biba byiza kandi ubona ko bitondetse neza. Ntabwo ari ukuvuga ngo ubwo nawe nukora umutako washimye ibi wabikunze wabikora nk'uko, ariko ufite ubundi buryo wabishyiraho nabwo wabikora. Ubu rero tugiye noneho gushyiraho za papiye aluminium zacu. Kuyishyiraho rero ufata kore, nabwo ni wowe upima aho ushaka ko izajya, ugasa nk'uyinyanyagiza ahantu hose. Ugenda uterekaho bisanzwe. Uko wadushyiraho kose iyo ari dutoya tuhita dufata, kore ihita idufatisha nyine tugafata, ntabwo tujya tugorana gufata. Hanyuma iyo umaze gushyiraho, navuga nka kantite ushaka, ufata noneho twa tundi dutoya wakoze, natuberetse ngutu, ukanyanyagiza nanone muri ya kore. Uri kukabona ukuntu gatangiye kumera. Si keza? Murabona ukuntu kameze. Nanone ndashaka kureba nimba hatari ahandi wenda nasize nshobora kuba nashyira bikagaragara neza. Ndi kumva nakongeramo akantu hano, ndebe uko bimera. Gashobora kujyamo kandi bigasa neza.
Ubu ngubu ngiye kubereka akangaka. Ndabanza ndakoresha tuno nyine nk'uko natangiye mbibereka.
murabibona ahantu bigeze ko biri kuba byiza, murabibona. Ubu rero ndarangije ngiki cya gishushanyo cyacu nagendeyeho, kandi uku nguku kimeze niko nshaka no kuza kubimanika. Murabibona rero ukuntu ari byiza, ntabwo ari ibikoresho bikomeye nakoresheje, nawe wabibona ni impapuro zisanzwe z'umweru n'iz'umukara, ariko nkuko nkunda kubibabwira njyewe nakoresheje aya mabara, wowe ushobora gukoresha icyatsi, umuhondo, ubururu, bitewe cyane cyane n'irangi wasize muri salo. Mu kanya rero ngiye kubereka uko nimbimanika uko biraba bimeze. Hanyuma murabibona ukuntu natumanitse, hasigaye utu tubiri, kamwe ndagashyira aha, akandi ndagashyira aha. Muri kubibona ahantu natumanitse ni ku ntebe imwe yicaraho abantu babiri, muri kubibona. Hanyuma ni uko bimeze nyine.
urabona ko ari byiza. Rero nawe wagerageza gukora mu buryo bwawe ukuntu ushaka ko bimera, ugakoresha andi mabara y'impapuro ushaka, ariko murabibona ko ari byiza. Muwukore, mumbwire hasi uko biraba bimeze. Ndabashimiye cyane ko mwabanye natwe, nkomeza kubashimira kandi mbashishikariza ko umuntu utarakora subscribe kuyikora hasi. Ndashimira cyane abayikoze. Nimwibagirwe commentaire, nimwibagirwe like. Merci beaucoup, naho utaha.